inganji yagiterekana n'ubukombe imbaraga tubungiye gufatanira urwamurimo aho urugamba rukomerera rubanda n'ituzari ndi kumwe n'imparirwa mahina ya rutitinywa rwo mu ngabo z'imbere umuhungu bataba ari twima yica bitwara kuri mashiga ndavuga ubukombe bw'inkiniza ruti ndabubwira rutomo ndavuga rushanga rw'amaboko urugamba tubanye n'izahanirwa mwana urange rwayumba ndavuga imanzi y'amazima rubaririza ndavuga rugira intambara ku mubiri n'indi nkuru yabahisemo nkayitera ntiyigenga indi ntore zerekana igihumbi dore cumu rugenzi umunega dore mugenzi wa binyagoza n'urwego rw'umwungera gutabaye nyabusa ko n'urwa muri kimanzi itabara rubona dore rubaririza nkuru dore rugira intambara ku mubiri kira uringanji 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 uriya guterekana n'ubukungu imbaraga tubugiye gufatanya amazima ndiri barinza ndurugirigura intambara ku mubiri n'indi nkuru yabahisemo nkayitera ntiyikenga indi ntore rutiyekana igihumbi ndavuga ubukombe nyamunini wa rusezera-mpunzi wo basingiza wa rusimbi ndavuga umugabo rusenga w'imbaboro ndavuga uwa rugina inkataza kurekera ariyo yaragomba gugusinga niba ashaka kurwana ageze mu nkomane za nyakarenga uze kuvuga imyaka ishema ryica ndinganye n'ubukombe ry'amajuru naho mushobora ukazambara ibihingwe ntihagize amashuri y'ubutaka n'ibindi bintu uyinganye uringaje rwayumba uringaje nyamunini uwa rusezera-mpunzi wose yinjiza wa rusimbura umugabo rusenga Joseph Sebatunzi arakoze cyane radiyo ishaka ijuru rya Rwanda Freedom Movement ivugira i Washington DC dufite saa 10 z'amanywa n'iminota ine saha zi Washington DC tukajya saa 10 z'amanywa n'iminota ndako tukagena ko saa 3 z'ijoro n'iminota isaha zi Paris no mu Bubiligi tukagira na saa 3 z'ijoro n'iminota 5 isaha za saa 2:5 isaha zi London mu Bwongereza saa 4 z'ijoro n'iminota 5 nanone isaha z'iwacu Kigali uno munsi turi kwa kane tariki ya 21 Werurwe umwaka wa 2019 muri kano kanya twaba tugiye kubagezaho ikiganiro igice cya kabiri ibisazi by'umwicaji Paul Kagame bigeze ku bucu Rwanda n'akarere ka East African Community muri ya ntego yacu byo tukaba tugiye icyo kiganiro tukaba tugiye kukibagezaho dukurikije ya ntego yacu yo guharanira kuri turwanya ikinyoma. Kino kiganiro rero ni tugiye gukomeza mu by'ukuri ikiganiro twabasezeranije nk'uko twabivuze kuwa gatanu ushize aho kubera ibibazo bya tekinike tutabashije kurangiza ingingo twari twabateguriye gusesengura bityo rero tukavuga ko tuzayikomeza ubutaha no kuvuga no munsi
muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Jonathan Musonera. mu kanya sinari muruzi, reka ndebe niba yagarutse Jonathan. Ntabwo n'ubu ngubu nkuruza, ariko reka nkomeze ngo ushakishe hari ikibazo ahari, kuko sinkubona muri studio. Ndakubonye Jonathan, reka ngufungure mikoro. Jonathan, mikoro irafunguye, ndakubonye noneho. Uraho? urakoze cyane Joseph, uranyuma usigaye uko urishaka ariko yego ubushize narakubuze ikiganiro ikirere kiba cyabaye kibi kikakumvisha. ibirere ntibyoroshye yego ngira ngo n'intambara ya Brexit nayo ntiyoroshye, ngira ngo ntizaza no kuduhisha bya nyabyo. Brexit ndabona yarageze no kuri radiyo yacu. ingorane mufite aho ngaho zigasiga zijya no kuri radiyo ishaka cyane. mbese bigezeho bimeze bite? Nabonye perezida wa asambure yarabwiye uwo mudamu Theresa May, amubwira ngo ntazakinishe kongera kugarura ibintu bidafite icyo bihindukaho. Mbona na hano mu Bufaransa bamubwira ko nta mpamvu zo kongera igihe cyateganyijwe, dore ko ngo Ubwongereza butaratanga impamvu ifatika kugira ngo biriya bihugu 27 byayemera byo mu Burayi bigeze. Mbese byifashe gute ko ntari byumva? uyu munsi Prime Minister wa hano ari aho ngaho i Buruseli ku cyicaro gikuru nyine cy'umuryango w'ubumwe bwa Europe. Yego. Yaje nyine, urabona ko negociation yakoze aho ngaho na deal bamuhaye hano barayanze. Parlement ya hano yarabyanze abadepite inshuro ebyiri. Bamusaba rero ko ajya kongera igihe noneho cyabafasha kongera kugira ibiganiro. Uyu munsi rero bari bafite inama y'abira bihugu 27 bigize Europe, biri mu muryango mbega wa Europe. Ikivuyemo rero nuko we yasabaga ko bongera igihe kuri iriya article ya 50 kugeza ku itariki 30 z'ukwa gatandatu. Yego. Itariki 30 z'ukwa gatandatu rero babyanze kubera ko hari amatora y'abagize umuryango wa Europe ku itariki 20, ngira ngo n'ebyiri cyangwa n'eshatu muri ibyo bice. Bamuha kugeza ku itariki 22 z'ukwa gatanu z'ukwa kane z'ukwa gatanu. Ubwo bikaba bivuze ko ngo muri iki cyumweru arongera nanone, ngira ngo ni kuwa kabiri ahari w'igitaha, muri iki cyumweru gitaha agarure ya deal banze inshuro ebyiri nanone bwa gatatu imbere y'abadepite. Yego. Kandi Europe nanone yamubwiye ko nibayanga ubwo ngubwo haba hariho amahirwe menshi yuko bazasohokamo nta deal ibaye hagati ya Europe n'Ubwongereza. Yego. Kandi ibyo byaranzwe hano. Ikindi kigaragara nuko ishobora kwerekeza mu kongera gukora amatora. Ikindi bivuze nuko wenda abadepite bazamusaba guhindura ziriya article 50. Yego. Biracyari urujijo mu buryo bukomeye cyane. Byose biraza gusobanuka mu cyumweru gitaha, kuko ubundi byari biteganijwe ko Ubwongereza buva muri Europe ku itariki 29 z'uku kwezi. Yego. Ni ukuvuga kuwa gatanu w'igitaha, ejo bundi rwose. Urumva rero dufite ibintu byinshi cyane bikomeye hano byateje iki gihugu mwo amacakubiri, byateje ibihugu bifatanye n'Ubwongereza nyine bituma biba UK, United Kingdom, ari byo Wales, Northern Ireland, Scotland na England.
birimwo amacakubiri ku buryo tutazi ibizakurikiraho. ntibyoroshye rero Jonathan, nk'uko twatangiye tubivuga kino kiganiro cyacu ni igice cya kabiri cy'ikiganiro twakoranye ubushize ku wa gatanu ushize, ikiganiro twahaye inyito ibisazi by'umwicanyi Paul Kagame bigeze ku buce u Rwanda n'akarere ka East African Community. Ahangaha Ubwongereza bwigeze kugoboka biriya bihugu byombi, ziriya ngoma zombi, no kuvuga ingoma ya Paul Kagame n'iya Museveni, igihe bari barwaniye muri za Kisangani, barwanye gatatu guhera za 1999 kugeza muri 2003, aho bari bagiye mu ntambara ya kabiri ya Kongo, bari bashoje mu kwezi kwa 8, 9 n'umunani. Habaye rero aho Ubwongereza na clear shot mu gukiranura u Rwanda na Uganda kugira ngo intambara yari yabereye Gisangani ku nshuro 3 itagera no ku Rwanda n'u Burundi, ku Rwanda na Uganda, noneho bakarwana imbona nkubone hagati y'ibihugu byombi. Ubu rero muri kino gihe cya Brexit, muri kino gihe Abongereza bafite ibyo bibazo bikomeye cyane, ngo ucibwamo binyuze hejuru ntabwo atabara ucibwamo binyuze munsi, bityo rero ntabwo ibintu byoroshye. Sinzi noneho uwo Kagame na Museveni baziyambaza noneho kugira ngo badashyira u Rwanda n'Ubugande ndetse n'akarere mu kaga k'intambara. Nk'uko rero aho ngaho mu Bwongereza mufite icyo kibazo, n'iwacu i Rwanda ndetse no mu karere icyo kibazo turagifite. Dutangire ikiganiro ku wa gatatu, aho ngaho turi mu kwezi kwa gatatu kuriho kurangira, tugeze ku itariki 21 Jonathan. Mu yandi magambo turagenda rwose dusatira ukwezi kwa kane, ukwezi kwabayemo amakuba akomeye, amakuba ntagereranywa, ukwezi twibukamo byinshi, tukwibuka abacu batikiye mu mwaka w'1994, ariko no mu myaka yari yabanjije mu by'ukuri. Hakaba rero hari umuhango buri gihe tuwukoramo, umuhango wo kwibuka n'umuhango wo kugira ngo dukangurire Abanyarwanda kugira ngo amateka mabi yaranze igihugu cyacu atazasubira. Tubakangurire rero ukuri, inzira y'ukuri, inzira yo kuvugisha ukuri, inzira yo kumva akababaro ka buri wese. Ibyo nagira ngo nka perezida w'inama nshingwabikorwa ya Rwanda Truth Commission, Komisiyo Verite Rwanda cyangwa se Ukuri Rwanda, ube wagira icyo utangariza inshuti za Radio Ishakwe ndetse n'Abanyarwanda. Iri jambo ni ryawe Jonathan, mbere yo kugira ngo dutangire ikiganiro ugira icyo uvuga kuri uwo munsi ku itariki ya 13 z'ukwa kane 2019, aho duteganya iyo mihango. Ijambo ni ryawe. Urakoze muvandimwe Joseph. Reka mbanze nshimire abakunzi bacu baduteze amatwi, kandi mbifurize imigisha y'Imana muri iki kiganiro. Nk'uko rero wari ubinsabye, reka ngire bimwe mvuga nk'umuyobozi mukuru wa komite nshingwabikorwa wa Rwanda Truth Commission ku bijyanye no muri ibi bihe by'aya mezi ashyira ukwezi kwa kane. Nibutse Abanyarwanda mu by'ukuri uko ibibazo twanyuzemo cyangwa se ibyo tubona nka Rwanda Truth Commission. Nkaba ngushimiye rero, reka dukomeze muga nti rwose koko mbere na mbere mu by'ukuri reka twibutse ko nk'uko nari maze kubivuga turiho tugenda dusatira uku kwezi kwa kane, ukwezi kwa Mata, kwibutsa Abanyarwanda n'abandi batuye isi ya rurema amahano yagwiriye u Rwanda, amahano arenze kure ayo twari twarahuye nayo mu mateka yarwo. Nyuma y'uko FPR-DMI ihanuye indege yarimo
perezida Habyarimana na perezida w'u Burundi Ntaryamira ndetse na bagenzi babo u Rwanda rwacuze imiborogo ubwo MNDCDR yari yiganje mu butegetsi kubera ubwiganze mu ngabo z'igihugu yadukiriye abatutsi ibatsembera kubamara nk'uko yari imaze igihe mu by'ukuri biririmba ikoresheje interahamwe za CDR n'abandi bari bambaye amashara n'ibindi byabarangaga nk'uko bari mu gihugu mwabibonye. Icyo gihe yicaga abatutsi itibagiwe n'abahutu batavugaga rumwe nayo. Ibyo nabyo yari yarabiririmbye kwizabatsemba. Ariko nanone muri ayo mateka FPRDMI nayo ntabwo yigeze ireba ayo mahano akorwa na MNDCDR ngo ivuga iti have duteshe ibi bintu, ahubwo nayo ntiyacikanywe mu gutsemba abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu, aho yari yarafashe mu gihe cy'intambara nko muri za Byumba, Ruhengeri no mu turere twinshi twa Kigali, cyane cyane abahutu bari muri ako karere, ihereye cyane cyane ku banyabwenge n'abari abacuruzi. Aha hose yagiye yica iratsemba mu buryo butavugwa, mu buryo buteye ubwoba. Muri uku kwezi k'1994 mu kwezi kwa Mata ndetse no mu mezi yabanjirije kimwe no mu myaka yakurikiyeho, igihe habaga igitero cya FPR cyo ku ya mbere Ukwakira 1990, nabivuze inshuro nyinshi uko amaraso yamenetse duhereye no kubinjiraga igisirikare, ivangura ryari rihari ku batutsi bavuye mu Rwanda ndetse no ku bahutu bayobokaga icyo gihe igisirikare. Amaraso y'abanyarwanda yagiye ameneka mu buryo butandukanye. Uroye amateka y'ubwicanyi mu Rwanda wakwibaza uti harya ni ukuhe kwezi abanyarwanda batahuriyemo n'ubwicanyi? Ni ukuhe kwezi habuzemo abanyarwanda bagomba kwibuka ababo? Kwibuka ibyago kuri bamwe hari igihe bihangana no kwibuka ibyishimo ku bandi. Bamwe bakishimira intsinzi yo kwigobotora ingoyi, abandi bakibuka agahinda n'imibabaro ku babo bishwe muri icyo gihe. Bityo ibyo abo bishimiye ugasanga ari umubabaro ku bandi. Gusesengura no kwigisha amateka y'u Rwanda ntibisaba ubumenyi bwonyine, binasaba gushyira imbere ukuri no kurwanya ikinyoma. Bisaba kandi ubutwari, kwanga umugayo no kwihatira kwishyira mu mwanya w'undi. Rwanda Truth Commission cyangwa se Komisiyo Verite Rwanda cyangwa se Komisiyo Ukuri Rwanda, iyo nzira itoroshye niyo yiyemeje, nk'uko imaze imyaka ibikora. Nagira ngo nibutse abadukurikiye ko ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa kane, ni ukuvuga ukwezi turimo dusatira ukwezi gutaha, Rwanda Truth Commission yongeye kubararikira umuhango wo kwibuka abazize jenoside yakorewe abatutsi, abazize jenoside yakorewe abahutu n'abazize ubundi bwicanyi, haba mu Rwanda haba nyuma yarwo nko mu cyahoze cyitwa Zaire.
nyuma y'umuhango wo kwibuka uzabera i Buruseli kuri iyo tariki ya 13 Mata 2019 guhera saa 5 z'amanywa, hazakurikiraho ibiganiro mbwirwaruhame bikazaba bikuriwe n'umuhango ukomeye wo kwibaza uko twakweza u Rwanda kubera amahano yarugwiriye. Murakoze. urakoze cyane Jonathan, wakoze cyane rwose kwibutsa akaga abanyarwanda, akaga ntagereranywa abanyarwanda bahuye nako nyuma y'iraswa ry'indege ya Habyarimana tariki ya 6 z'ukwa kane umwaka 1994, no kwibutsa kandi ko na mbere yaho no mu mezi yari yabanje ndetse mu myaka yari yabanjije abanyarwanda benshi bo mu moko yose bari baragiye bahura n'akaga, akaga kavaga ku mico mibi, ku migambi mibi y'ubwicanyi yabo muri MNDCD ndetse n'abo muri DMI, kuko harimo aba FPR icyo gihe bo bari bagamije imbere mu by'ukuri kugaruka mu gihugu cyabo no kuhabaho neza bakahabana n'abandi, ariko harimo agaco kaje kuganza muri FPR, agaco karangajwe imbere n'abemeraga intambara, n'abemeraga ubwicanyi, n'abemeraga ubugome bunyuranye kugira ngo ingoma ya Habyarimana iveho, hajyeho ingoma y'agatsiko k'abatutsi, habeho ingoma y'agatsiko k'abahutu, noneho hajyeho ingoma y'agatsiko k'abatutsi. Ako kagare niko twibuka, ni nako tugerageza gutanga inzira yo kugira ngo abanyarwanda bazakavemo burundu, bazave mu kaga mu by'ukuri gahora kagaruka, ariko kakaba karakabije cyane muri uwo mwaka w'1994, ndetse n'ingaruka zikaba zigikomeje uno munsi. nk'uko rero twasezeraniye abakunzi ba radiyo ishakwe, reka rero dutangire kino gice cya kabiri. Ibisazi by'umwicanyi Kagame bigeze ku buce u Rwanda n'akarere ka East African Community, ni ukuvuga ko k'umuryango uhuje ibihugu byo muri Afurika y'Iburasirazuba nako. Muri kino gice cya kabiri tugiye gukomeza tureba impamvu Kanywa Musayi, ni ukuvuga kanywa amaraso. Kanywa Musayi ni ikigande twagiye tuzana hano, byazanywe by'umwihariko na perezida w'ishakwe Dr Theogene Rudasingwa, avuga ukuntu nyine abo bicanyi bajyaga ahubwo banabyishimira, buri wese akita undi atari kuri Kanywa Musayi, buri kanywa amaraso. Muri kino gice cya kabiri tugiye gukomeza tureba impamvu Kanywa Musayi Paul Kagame yitwaje Seth Sendashonga ejo bundi ku itariki ya 9 atangiza umwiherero wa 16, akitwaza mu by'ukuri muri uko guhangana na Uganda kwagarutse kumeze nabi muri kino gihe, akitwaza umuntu yahitanye ariwe Seth Sendashonga, ati nawe namuhoye, ni nkako yabivuze mu by'ukuri, ati namuhoye yuko yari yahuye n'abasirikare bakuru bo muri Uganda, noneho ngo bashaka gutera u Rwanda. Kandi rero Kagame yatangiye umwiherero avuga ngo rwose ngo ku byerekeye biriya twabonye biriya bya René Rutagungira yita umwana umwicanyi Kabombo umujura bakoranaga aho. Jonathan warabisobanuye neza cyane, usobanura ukuntu mu by'ukuri René Rutagungira yari mu gaco k'abasirikare ba muri FPR bakomoka mu Rwanda bakoreshwaga na DMI yari kuri icyo gihe na Kagame, Kayumba ndetse na Kabarebe akungiriza mu bikorwa byo kwica byari bisanzwe, ariko hakiyongeraho ibikorwa byo kwiba bagakoresha agaco
k'abasirikare batoranyijwe neza, bavukiye mu Rwanda, bazi neza umujyi, bazi aho kwiba aho ariho n'abo kwiba bari bo. Ukwiba bari bafatanyije mu by'ukuri no kwica abo mu bwoko bw'abahutu b'abakire, bagamije kubatsemba nabo ngo babamareho, noneho bimike utundi duco twiganjemo abatutsi bo mu gatsiko, n'abahutu bakeya bemeye kuba abagaragu. Ibyo byose rero babikoraga icyo gihe, na nyuma bagifata ubutegetsi noneho babigira birebire cyane, barabikora cyane bikomeye, aho bakoreshaga abantu nka ba René Rutagungira, ariko hakaba hari n'abacuruzi nabo babirimo, abacuruzi babafasha gucuruza ibyo by'ibyibano. Aha twatanze nk'urugero rwa Victor Bayingana, wari uragiriye cyane cyane Jenerali Kayumba Nyamwasa, icyo gihe ari koroneri, ndumva ari koroneri icyo gihe, kandi yari akuriye abiba. Mu by'ukuri Kagame niwe wari hejuru ya byose, ariko wari ukurikiyeho ndetse unategeka za operation kuri terrain yari Kayumba Nyamwasa, nk'uko twabibonye, ndetse nashyizeho na ka audio gakomoka ku gitabo cya Ruzibiza, gatanga n'andi mazina y'abari bagize ikipe y'abajura banica, bari bayobowe nyine na Colonel Kayumba Nyamwasa. Ibyo twarabivuze rero Jonathan. Uno munsi tukaba duteganya gukomeza noneho tugera kuri iryo yicwa rya Sendashonga. Kagame yongeye kugarura ejo bundi muri ya nama y'umushyikirano yo ku itariki ya 9, nako yatangije tariki ya 9, hagati y'itariki ya 9 na 12 za kuno kwezi turimo, ariko yitangije hagati ya 9, atangije ijambo ryatunguye abantu bose, ndetse akaza kwiyemerera ibyo mu by'ukuri twari tuzi, ariko akabyiyemera ati Sendashonga dore icyo namuhoye Uganda. Ikibazo rero, ese koko kuri ayo matariki yombi, itariki Sendashonga bagerageje kumwica bwa mbere, ni ukuvuga ku itariki ya 16 Gicurasi 1990, reka nsubiremo gato. Bwa mbere bagerageza kwica Sendashonga ari ku itariki ya 26 z'ukwa kabiri 1996. Noneho bamwica bakabasha kubigeraho hari ku itariki ya 16 Gicurasi mwaka w'1998, no kuvuga ko yarashize imyaka 2 irenga gatoya. Ayo matariki abiri Kanywa Musayi Paul Kagame yaba koko yari yanganye na shebuja Yoweri Kaguta Museveni nk'uko yagerageje kubibeshya, kuko tugiye kwerekana ko yabeshyaga muri icyo gihe cyose, haba kuri iyo tariki ya 26 Gashyantare 1996 agerageza kwica Sendashonga, haba kuri iyo tariki ya 16 Gicurasi 1998 abasha kwica Sendashonga. Aho hose kuri ayo matariki yari acuditse bikomeye na Uganda, nk'uko tuza kubibona, kuko bafatanyije batera Kongo ya mbere, batera igitero cya mbere bakigabye mu mpera z'umwaka w'1996. ni ukuvuga ko hari hashize amezi hafi 10 bagerageje kwica Sendashonga, Kagame agerageje kwica Sendashonga. Igitero cya kabiri cyakozwe mu ntangiriro rwose z'ukwezi kwa 8 mu gihe Sendashonga yari yishwe ku itariki ya 16 Gicurasi ukwezi kwa 5 1998. Bisobanura yuko hari hashize amezi 3 arenga gatoya bamwishe. Noneho barangije batera Kongo ku nshuro ya kabiri. U Rwanda rutera Kongo ruhereye kuri Goma, Uganda ibafasha gutera Kongo ihereye muri za Ituri. Jonathan, rero mbese abantu bangana bakorana igitero, ariko mbere yo kugira ngo ukore iyo commentaire, kugira ngo nyine urebe ukuntu Kagame wari watangiye uwo mushyikirano avuga ngo agiye ngo ibintu bye byose, byaba ibyo kuri René Rutagungira, byaba ibyo kuri uko kwica Sendashonga,
ngo byose ngo aratanga za facts ngo atanga nyine yerekana za fe ngo bibaye ngombwa rwose ngo agatanga ibimenyetso byose ngo byaba ngombwa rwose akaba yatanga n'imbonerahamwe z'ibyo avuga. Izo za fe rero ze ni ziteye isoni ntazo. Ikintu cyitwa koronori nta kibuka yakoze kubisaba ikinyoma, tuzahora tumucyurira ikinyoma cyagiswa. Umugome n'umugome n'ubuhanga bwo kwica nta bubuza, ariko aho ngaho yakubise aho ngaho ikinyoma cy'urukozasoni cyerekana ko abeshya ajya gutorera ibintu byose. Ubu ngubu asigaye avuga ngo byose bifite aho bihuriye na Uganda, uretse ko harimo n'abimufashamo nk'uko tuzakomeza kugenda tubona dusanzwe tuvuga, harimo n'abimufashamo nabo bakumvikanisha yuko ngo ibyo babeshyira ngo ari ukuri kuri Uganda, ngo Uganda ibafasha babeshya. Mu by'ukuri ibyo nabyo turaza wenda kugira icyo tubivuga, ariko cyane cyane tubiteganyije mu kiganiro gitaha cyo kuwa gatandatu, ikiganiro nzagirana na Theogene Rudasingwa cyane cyane kuri ya baruwa ya Museveni yandikiye Kagame asubiza byinshi mu bibazo byibazwa cyangwa se mu binyoma Kagame amaze iminsi abeshya, ndetse n'ababeshyira bakabyizihirwamo kubera impamvu zinyuranye twagiye dusobanura kandi tuzakomeza gusobanura. Jonathan rero kambanze shyireho gatoya Kagame aho avuga aho rwose noneho yiyemera ko yishe Sendashonga kabone nubwo nta wari ubiyobewe. Bikaba byananatangaje ndetse nawe wenda n'abataragiye bagerageza kubyirengagiza, nk'umunyamakuru Marie France Cro w'ikinyamakuru Libre Belgique wanditse ati noneho Kagame yemereye ko yishe umunyapolitike Sendashonga. Urumva rero ko Kagame muri ibyo bintu byo guta umutwe cyangwa se byo gusazwa n'amaraso aba yaramennye, n'abajyaga bamushyigikira bizwi ko Marie France Cro ari umuntu wagiye amushyigikira cyane kuva na FPR itarafata ubutegetsi, basigaye bavuga bati uyu mwicanyi noneho yiyemereye ko yishe Sendashonga, bakanabyandika. Jonathan rero reka tubaze twumve Kagame aho ngaho ariho abeshya abatari bumubeshyuze nyine bare bayobozi b'abacakara, aba yarashyizeho uko ashaka, akabakura uko ashaka, bamwe akabica uko ashaka, abandi bagahunga nyine bishoboye, abandi akabica. Reka rero twumve ibyo ariho babwira, nabo bakoma mu mashyi byo guhakwa nyine. Tuze no kurangiza ikiganiro, turangiza ikiganiro nyine twibaza tutese umutirimo wa East African Community ugeze hehe, amaherezo ni ayahe. Twatangiye tunibaza tutese bwa Bwongereza bwajyaga butabara abashwanye nyine bwashyizeho mu by'ukuri ni ukuvuga Kagame na Museveni, ko nabwo bufite ibibazo noneho buzava hehe, bizamera gute, abanyarwanda bagiye kongera kwicwa ku bwinshi kubera igitugu cy'abagome bizirika ku ngoma kugira ngo ibashe kubakingira ikibaba nyine bakomeze kubaho be kujyana mu nkiko. Ibyo byose ni ibibazo turangize twibaza, ariko n'integano yacu niyo n'inshingano yacu niyo kugira ngo tubone ibisubizo. Reka rero tubaze twumve Kagame avuga ku rupfu rwa Sendashonga. For people who know, who remember, who have a memory, it's not so long ago. Around 1998. Do you remember somebody called Sendashonga? Muramuzi? Do you also know an author or some academic or something called Prunier? Gerard Prunier, you remember him? Has anyone seen his book called From Genocide to Continental War or something? Does anybody know about the book? You are really something. There is a book he wrote. I think it is From Genocide to Continental War. In that book, you should look for it.
he gives a story of before Seti Sendashonga died, 98, how he met him in Nairobi with generals from Uganda, and he even mentioned the name. He mentions the names. And he says he was actually, he says personally, he was in the meeting. In fact, he's the one who introduced, before that meeting, he's the one who introduced Seti Sendashonga to Uganda, authorities in Uganda. And from that, he says then subsequent to that meeting, they had a meeting in Nairobi with the generals from Uganda, and the meeting was about putting together all means to support Seti Sendashonga, even militarily, as long as he can also mobilize Rwandese, which he said he was doing and already had a few hundreds, according to him. So they put up a plan, and he says, so he was saying, I'm saying it with authority, because I was in the meeting. And Prunier hasn't been very friendly with us, as you also know, in other cases. And in fact, even in that, he's trying to say, in fact, this is why Seti Sendashonga died. Because when we had been planning this and had put him in contact with, and everything was coming together, that the government of Rwanda thought that Seti Sendashonga had crossed the line, and that's how he came to die. Well, so my reason for pointing out this is to show the cycle of things that have been happening for the last now 20 years, where while we are meeting here trying to see how we should develop, and there is somebody somewhere saying, we will not allow you. It is a repetition of that. It's the same thing coming back. So this was, you read the careful, and it has elements of truth in what Prunier was saying, because we actually had that intelligence that indeed those things were happening. The things he wrote in his book. As to whether actually Seti Sendashonga died because he had crossed the line, I have very little to say about that, but I am also not apologetic about it. So, urumva ko Kagame rwose hariya yikaniriye ikinyoma, ati ibyabaye muri icyo gihe Sendashonga arenga umurongo bikamuviramo kwicwa, nibyo biriho biba muri kino gihe. Ubu sinzi abo yitegura kwica barenze umurongo, ariko nk'uko natangiye mbivuga ni ikinyoma, kuko icyo gihe yica Sendashonga agerageza kumwica bwa mbere ku itariki ya 26 z'ukwa kabiri 1996,
u Rwanda rwari rwuzuye cyane na Uganda, by'umwihariko abo bategetsi ndetse umwe yabyaye undi, ni ukuvuga Museveni na Kagame, bari buzuye cyane ku buryo hashize amezi hafi 10 bagaterana Kongo, bagahirika ubutegetsi bwa Mobutu. Aho ni mu igerageza rya mbere ryo kwica Sendashonga. Babasha kumwica ku itariki ya 16 Gicurasi umwaka w'1998. Ahangaha rwose bari hasigaye amezi hafi atatu kugira ngo nanone Uganda ya Museveni n'u Rwanda rwa Kagame batere Kongo bagiye guhirika noneho uwo bari bashyizeho nuvuga Laurent Desire Kabila. U Rwanda rutera ruturutse Goma, Uganda itera iturutse za Ituri. Ibyo byose ni ibintu bizwi. Sendashonga rero ntahuriye n'icyo kibazo, ahubwo koko nk'uko tubibwirwa n'ikinyamakuru RFI, Sendashonga yishwe tariki ya 16 Gicurasi nyuma yo guhura koko n'abasirikare bakuru bo muri Uganda, by'umwihariko muri umuna Museveni General Salim Saleh. Bari bahuye ku itariki niba reka ndebe neza itariki bari bahuriye ubanza ari ya 3 za Gicurasi. Bari bahuye ku itariki ya 3 za Gicurasi, hashize iminsi 13 nuvuga ku itariki ya 16 Sendashonga aricwa. Ariko rero nongeye mbishimangire nk'uko bizwi neza cyane, nk'uko binagaragazwa n'iyo mibanire yabayemo gufatanya intambara iyo ya kabiri icyo gihe kuri Kongo. Museveni yari yuzuye na Kagame, nta kibazo bari bafitanye, ku buryo nyine baje guterana muri Kongo. Ahubwo bizwi neza, Theogene yarabivuze neza yuko muri ibyo bintu byo guhura hari n'abandi babizi babivuga neza ko mu by'ukuri Uganda yari igamije kunga Sendashonga, umuhutu Sendashonga n'ingoma yafashije cyane kujya ku butegetsi, kuko baravuga bati noneho isigari y'agatsiko k'abatutsi gusa, ntabwo tuzakira amahanga, isura mbi y'u Rwanda tugomba kuyirinda kugira ngo aba bahutu mwafatanyije by'umwihariko Sendashonga mube mwakwiyunga. Nicyo byari bigamije. Kagame rero nk'uko bisanzwe arabeshya icya Semuhanuka, kimwe kinyagisha rwose cy'umuhungu we. Ndetse Jonathan, ijambo ni ryawe, nagira ngo tukubitire ikinyoma hagaragara, ikinyoma cya Kagame, kandi tuzagenda tubigaruka buri gihe tubimucurira, kuko iki kinyoma cye yego kubeshya arabizi, kwica arabizi, ariko ahangaha yabaye umuswa, yibeshya kuri chronology za fact za fe yavugaga, reka tuzimushyira uruhande. Ni gute rero abantu bangana mu gihe cy'iryo hura rya Sendashonga ryo ku itariki ya 3 nyuma bakamwica hashize iminsi 13? Ni gute abo bantu bahura banze Kagame, noneho hashira amezi atagera no kuri 3 bakaba bateye Kongo bafatanye? Kuko ubwo arashaka kubeshya ku zindi za fe z'uko barwaniye Ikisangani, ariko aho barwaniye bapfa ibyo biba ibisahura. Ni uguhera muri myaka ya 1999 intambara izwi cyane ikomeye barwaniye Ikisangani, ikaba ariyo mu kwezi kwa 6 hagati y'itariki ya 5 9 mu mwaka w'2000 n'iya 11 intambara y'isi y'iminsi 6 bari barwanye, zabaye 3 mu by'ukuri ikomeye cyane ya rurangiza, yishe abantu na benshi cyane, igakoresha ibitwaro biremereye. Niyo yo muri kwa 6 mu mwaka w'2000. Imbere bari batangiye no gukora utundi tuntu two gukozanyaho muri za 99, ariko urumva Sendashonga yarapfuye kera, bashwanye bapfuye ibyo bibye, barateye Kongo mu ntambara ya kabiri. Jonathan, ijambo ni ryawe. Urakoze nanone muvandimwe Joseph, urakoze cyane kugarura iki gice cya kabiri, kuko ntabwo twari twakirangije ubushize, kivuga ku rupfu rwa Sendashonga. Mu by'ukuri kwica Sendashonga twese cyangwa se n'umuryango wa Sendashonga wasigaye twari tuzi neza ko ari DMI Kagame yamwishe,
nta wabyigoragoragaho, ariko noneho icyabaye icy'ingenzi muri ibi bihe kuri ariya matariki aho Kagame yari mu mushyikirano n'abagize inzego z'ubutegetsi, aho yigambye mu by'ukuri uko yishe Sendashonga. Abyigamba ashaka iki? Mu by'ukuri ashaka kwerekana ko ibibazo bya Uganda n'u Rwanda byatangiye kera, ko no kwica Sendashonga ari uko Uganda ngo yari igiye kumufasha ngo azatera u Rwanda, ngo aho avuga ngo yari yarenze umurongo. Ariko arabeshya kuko Sendashonga bashatse kumwica nk'uko wari umaze kubivuga mu matariki abanza yo mu kwezi kwa kabiri muri 1996, mu matariki 26 y'uku kwezi. Ahangaha bagerageje kumwica, baramurasa ntiyapfa. Aha kandi ntabwo yari yakabonana n'abo yakagira n'urwango na Uganda, wari umaze kubisobanura. Ari nabwo nyine intambara yaje gutera ya mbere, Sendashonga babashije kumwica muri 1998. Iki gihe Uganda yari igifatanije n'u Rwanda, ari nabwo muri iki gihe habaga ibitero mu kwezi ngira ngo kwa 1998 nk'uko wari wabisobanuye. Hari hashize amezi arenga 10 bagerageje kumwica bwa mbere, batera Kongo ya kabiri 1998. Ahangaha Sendashonga babashije kumwica ngira ngo hari hashize amezi 3 hari yishwe, ngira ngo niba mbyibuka neza. Nibyo rwose, hari hashize amezi 3 yishwe, hafi 3 yishwe, niho bateye. Ntabwo rero bivuze ko ahangaha ubwo bagabaga ibitero bumvikanaga na Uganda. Ntabwo u Rwanda rwigeze rugirana ikibazo na Uganda, uretse aho Museveni atangiriye kubona ko igihugu cye cyinjiriwe, agatangira gufata abicanyi nk'uko bigaragara bakoreraga DMI muri Uganda, afata abari barabaye corrupted na leta y'u Rwanda muri polisi ya Uganda ndetse no mu zindi nzego z'umutekano nk'uko twabitangaje ubushize. Aha niho ikibazo gikomeye nyamukuru kibumbiye. Naho ikibazo cyo kwitwaza ngo kwica Sendashonga ngo nuko Uganda yari imufashije gushaka gutera u Rwanda, byo ni ikinyoma. Ni nk'uko n'ubu ngubu bavuga ngo Uganda ngo ifashije abashaka gutera u Rwanda ari ba RNC na FDLR. Ibintu byose buri gihe ashaka urwitwazo rudafite impamvu cyangwa se rudafite aho ruhuriye n'ubwicanyi aba yaragiye gukora cyane cyane mu bihugu by'abandi. Aha rero Museveni yatoraguye abantu bose bari bafite uruhare, ahereye mu nzego z'umutekano, ahereye no mu makuru yagiye abona no kuri abo bafashwe, uko bagiye banatangaza uko bakoraga n'amafaranga bahabwaga, bigenda bigera no muri MTN nk'uko twabitangaje, bakarinda bafata abakoragamo bose bakabirukana, abandi bakabafunga. Aha ndagira ngo Joseph, abantu badukurikiye bongere batekereze neza uburyo operasiyo za DMI zakorwaga cyangwa se n'uyu munsi zikorwa. Ibi bintu twabivuze inshuro nyinshi, uburyo inzego za DMI akenshi ubu mu gihugu imbere bibwira ngo bafite inzego zinyuranye, iza polisi, inzego
zindi z'umutekano, ariko izo nzego nk'uko twabitangaje ni inzego zitwa amazina, ariko urwego rukuru rukorerwamo izi opereshoni zose zikorwa na DMI. Ikibigaragaza ni iki? Ikibigaragaza ni uko DMI niyo nkingi ya mwamba y'ubwicanyi bwose bwakozwe mu Rwanda kuva muri 1990 kugeza uyu munsi wa none bugikorwa. Ikibigaragaza ni uko izo nzego zaba iza polisi, zaba iza DMI, NSS, izo nzego zigenda zisimburanwaho n'abantu ba DMI. Ndagira ngo murebe ubundi intango ya DMI yari ihagarariwe na Kayumba na Steven Barinda, Nziza na Rwahama Mutabazi. Intambara irangiye igihugu kimaze gufatwa, uribuka neza ko Kayumba bamujyanye muri polisi, muri gendarmerie, noneho asimburwa ngira ngo ni Karenzi cyangwa Nziza. Murebe ukuntu izi nzego zari zigiye zikoze. Hakaza Karenzi, hakaza Nziza, hakaza Dani Munyuza, hakaza Joseph Nzabamwita, hakaza Emmanuel Gasani wo bita Rurayi. Bakava muri gendarmerie yaje kuba polisi, bakava muri DMI bakabimura bakabajyana muri polisi. Nkuko Kayumba yavuye muri DMI ajya muri polisi, abantu babikurikire neza. Bakafata Munyuza bakamuvana muri DMI bakamugarura muri polisi, bagafata Rurayi cyangwa se Nzabamwita bakamuvana mu DMI cyangwa Karenzi bakamujyana muri NSS, bagafata Rurayi bakamuvana muri DMI bakamugarura muri polisi, nyuma bakazongera bakabasubizayo. Murebe uwo muzunguruko wizungurukwaho n'abantu ba DMI, polisi, NSS, n'abantu bamwe bo kuva mu itangira rya DMI. Rwose niba mbeshya abantu bazambeshyuze, cyangwa se hazagera n'undi ugira ikindi gice atanga kigaragaza ko ibi ngibi atari byo. Nicyo bereka ko operasiyo zose zikorwa n'aka gatsiko ka DMI kuva muri 1990 kugeza uyu munsi wa none. Ari naho abantu bari muri opposition badasobanukirwa mu by'ukuri n'uburyo izi operations za DMI zikorera no muri opposition. Ni murebe kuva aho Kayumba ahungiye twagiye tuvuga ibintu byinshi by'imikorere ya DMI. No kuri Kayumba ubwe twagiye tumuha amakuru atandukanye y'imikorere ya DMI muri opposition. Nabisubiyemo ubushize nsobanura uburyo Kagame yohereje abari abasirikare cyangwa se abahoze bakorana nawe azi neza ko bashobora kugira ubumwe cyangwa umubano wo kubona Kayumba yabiyumvamo, arabadeployinga. Twavuze iby'abankubana, tuvuga Rwarinda, tuvuga Rubagumya, tuvuga Micombero ari nawe usigaye muri DMI. Nshaka no kugarukaho ubu ngubu rwose nk'uko wari wanabimentioninze uvuga kuri iriya baruwa perezida wa Uganda yandikiye Kagame. Nibaza ko umuyobozi mukuru w'Ishakwe Dr. Theogene Rudasingwa azabigarukaho mu kiganiro kuwa gatandatu, aho dufite amakuru adashidikanya ko Major Micombero ari nawe watanze aya makuru mbere y'uko n'uriya mudamu wari watumwe wagiye muri Uganda gushaka umubonano n'abayobozi bakuru ba Uganda, nk'uko byanditswe mu ibaruwa ya Museveni yanditswe ngira ngo ku itariki 10 z'uku kwezi, ko aya makuru yageze i Kigali mbere y'uko banava muri Uganda. Kigali inabyandikaho inabivugaho, ariko dufite amakuru nagihamye y'uko aya makuru yatanzwe na Micombero. Abantu rero batazi uburyo DMI operating, ku buryo abayikorera baza muri opposition bakigira intama, bakigira abantu bafite ibibazo na Kigali, ariko mu by'ukuri
bafite imikoranire na Kigali, abantu bakabizera ngo ni abasirikare, ngo ni abantu b'inararibonye bazi uko FPR imeze, batazi ko ari abakozi ba FPR DMI Kagame. kimwe n'abize Kayumba nawe akabakoresha yibwira ngo muri Uganda akabamarisha urugero rwa Rene Rutagungira nabyo urwo yamarishije abantu benshi, yishe abantu benshi, abandi barashimutwa bamwizeye nawe ngo yarahunze, ariko mu by'ukuri ari ku kazi. Nabyo bitanzeho urugero no muri opposition bagihari nk'abamicombero. Bikomeza Jonathan. Urakoze Joseph kugarura Rutagungira, kuko ni nawe mutwe ukomeye cyane Kagame yahereyeho aboroga ngo umwana wicururizaga. Amateka ya Rutagungira twarayasobanuye, nk'uko dusobanura amateka y'aba bose, nk'uko n'ibi by'aba bantu bana twagiye tubivuga, nk'uko tuvuga ibya Micombero. Aba bose boparetingira muri opposition, mu mashyaka ya opposition, cyangwa se mu mashyaka atavuga rumwe na leta ya Kigali. Abantu bakwiye kubisobanukirwa, kuko ntabwo opposition izigera itera imbere kandi mu myanya y'ubuyobozi bw'abagize izo inzego z'ubuyobozi z'abatavuga rumwe na leta zikorerwamo na DMI. Ibi byose bigenda Kigali bayabimenye mbere y'uko hagira n'igikorwa. Ari nayo mpamvu n'ibyo Kigali ibitse cyangwa iguma igenda ikoresha kuri ibi bihugu by'ibituranyi byinshi ari amakuru yagiye atangwa n'aba bari muri DMI ndetse n'abo muri FDLR bagiye bafatwa, kuko ibyo byose bifite isano n'ibyo twagiye tubasobanurira. Abangira ngo abadukurikiye cyane bumve neza ko amarira ya Kagame yo kuvuga ngo Sendashonga ngo yamwishe ngo kubera ko hari umurongo yari yarenze, ngo Uganda imufashije, ngo yahuye n'abasirikare bakuru kugira ngo bazatere u Rwanda, ibyo ntabwo ari byo, kandi nta nubwo ibyo bifite uburenganzira bwo kwica inzirakarengane azihura ubusa. Nta wari wamuteye, byonyine no gufata inzira ukajya kwicira abantu mu bihugu by'abandi ni umuco mubi. Ni nabyo ngira ngo mu butumwa Museveni, mu ibaruwa ya Perezida Museveni yasorejeho avuga ibikorwa by'urukozasoni bikorerwa mu bihugu by'abandi ko binyuranije n'amategeko y'umuryango wa Afurika ndetse n'umuryango mpuzamahanga wa ONU. Nkaba Joseph mu by'ukuri nagusubiza ijambo. Urakoze cyane rwose kwibutsa ibyo byose, kwibutsa ko nako kubivuga ntabwo benshi bari babizi, kuvuga yuko tuzi neza yuko abantu dufite mu Rwanda muri ayo maserivisi batubwiye neza ko ibyo byo kwakira ba Mukankusi bariya byageze Kigali rugikubita rwose, bigemuwe na Major Micombero. Urakoze kubyibutsa. Twari ku iyicwa ry'intwari ya demokarasi nyakwigendera Seti Sendashonga, aho Kagame yivuyemo nyine akavuga ko yamwishe. Tukabyumva twese tukabyamagana, ariko si twe twenyine twabyumvise. Mu kanya navuze ko n'ibinyamakuru by'amahanga byabyumvise uko twabyumvise, nk'aho umunyamakuru wa La Libre Belgique Marie France Co yasohoye ku itariki ya 15 z'uku kwezi kwa gatatu turimo, hashize gusa iminsi 6 Kagame avuze ayo mahano agerageje gukubita icyo kinyoma. Hari article ya Marie France Co muri La Libre Belgique yasohotse igira iti Le président Kagame reconnaît un assassinat politique. Aha rero Jonathan, urumva ko muri icyo gifaransa, reka gisemure iyo titre, Perezida Kagame yiyemereye ko yakoreye ubwicanyi umunyapolitike
urumva rero ko Marie France Kuro ni umuntu mu mateka y'u Rwanda no mu kuyasoma uzwi cyane, kuko mu gihe ingoma ya Habyarimana yari mu marembera, yewe na FPR ntabwo yari yatera FPR, yaravugaga ngo mu nama ya MRND yabaye ngo hari atmosphère de fin de règne, ngo haranuka rwose amarembera y'ingoma, ngo iyo nama ya MRND ngo yaberekanye ko MRND CD nyine ntiyavuga gutyo ko ingoma ya Habyarimana iri mu marembera, une atmosphère de fin de règne, une atmosphère de fin de règne. Ibyo byanditswe na Marie France Kuro, ndumva ari muri 1989 na FPR itaratera, mu nama ya MRND yari yabaye nyine abona ukuntu ubutegetsi bwa Habyarimana bushaje nabi cyane, burwana n'iminsi, mu by'ukuri busamba. Ati hari muri iyo nama ya MRND, ati hari une atmosphère de fin de règne. Marie France Kuro ejo bundi amaze kumva ibyo Kagame avuze, ati le président Kagame reconnaît l'assassinat politique. Perezida Kagame yemeye ubwicanyi bwakorewe umunyapolitiki, ubwicanyi bwakozwe ku mpamvu za politiki, bwakozwe nande, bwakozwe na Kagame, birumvikana, kandi ntiyanabyemera, nako nawe ubwo yarabyiyemereye, anavuga ko nta n'imbabazi abisabira kuko ngo byari bifite ishingiro yahimbye. Mu by'ukuri Sendashonga Seti yazize ko atari babahutu bateruza ibindi nka bariya ba Olivier Nduhungire, bariya n'abandi benshi cyane, bariya bazimaziki bari babashimikisi, izina rikunze kunyubira, n'abandi nk'abo ngabo yagiye ashyiraho, dore ko no muri ya nama y'umwiherero yatangije tariki ya 9 avuga ari amahano, yanavuze ati mwese nta n'umwe mu basigaye, nta n'umwe utarahindura umwanya, umuntu ukiri mu mwanya we n'igihe wenyine Kagame. Abateruzi b'ibindi bose rero b'abahutu ndetse n'abatutsi bameze gutyo babahakwa bacakara, abo bose rero babwira ayo mahano yose bakoma amashyi nk'uko bisanzwe. Kuri uwo munsi Jonathan nakoranye ikiganiro na Dr Theogene Rudasingwa ku iyo tariki ya 9, hari ku gatandatu tariki ya 9 z'ukwa gatatu nako 2019, aho Dr Theogene muri icyo kiganiro yagize ati Kayumba Nyamwasa yakwiye gusobanura iby'urupfu rwa Seti Sendashonga kuko abizi neza, dore ko anabifitemo uruhare. Sinzi niba ibyo warabyumvise Jonathan, ariko utaragira icyo uvuga reka turebe aho ku itariki ya 24 z'ukwa 7 2016 tumaze ibyumweru bitatu dutandukanye, tumaze ibyumweru bitatu dushinze ishyaka New RNC, aho nyuma yo kugira ngo kuri radio nayo twari twashinze yari imaze hafi ibyumweru 2 iradiyo Ihuriro, nyuma yaho tuvugiye ku bwicanyi bwabaye muri za Giti, tuvuga uruhare rwa Kayumba Nyamwasa, ku itariki ya 24 rero yagiye kuri radiyo Itahuka, badushimuse ayijyaho agiye gusobanura, ariko aje gusobanura kubitaho ikinyoma n'ubu kimukurikirana ku buryo asigaye atinya radio. Jonathan, reka rero twumve icyo kinyoma yakubise aho ngaho kuri mikoro ya Nyamukondogoro Serge. Reka twumve ko Madame Siri Sendashonga, umupfakazi wa Seti Sendashonga, yabajije kuri SMS, dore ko icyo gihe nta wabazaga director nyine kugira ngo ataba yabaza ibintu bitera ingorane Kayumba Nyamwasa, aho yohereje nyine message abaza Kayumba Nyamwasa uruhare uwo Kayumba Nyamwasa yagize mu kunaniza Seti Sendashonga na Faustin Twagiramungu. Noneho mu minota rwose ni iminota mike nyine yo ikibazo, birumvikana ikibazo gisomwa na Nyabukondogoro nyine wa uriya Serge. Noneho Kayumba Nyamwasa agasubiza iminota nk'itanu kuri urwo rupfu. Yani magambo y'ibyo Kagame ariho avuga,
uno munsi na Kayumba Nyamwasa yarabibajijwe tugitandukana cyane cyane tugitangira kuvuga iby'ubwicanyi bwa DMI bityo bikamukora mu mutwe akumva agomba kuza kwisobanura. Reka rero twumve uko yabajijwe na madamu Seti Sendashonga nuko nawe yashubije. Hari madamu Seti Sendashonga wabajije ati wavuze ku bintu bya 1995 ati hari icyo batubwira ku kwinanizwa rya Faustin Twagiramungu na Seti Sendashonga muri iyo myaka nk'uko wavuze mu mateka nyine y'uruhare wagize muri politiki na diplomasi n'imishyikirano. Siris Nikuze Sendashonga ati watubwira ku ruhare wagize wenda mu kunaniza abo bagabo. Ni ikibazo kije mu kanya General Kayumba. Murakoze. Icyo kibazo ndagusa cya madamu Sendashonga Siriake ndanamuzi turazirana, yewe twajyaga tujya kujya Arusha tuva na Arusha tukajya iwabo tukajya kuhiyakirira, ndabazi n'umugabo we turaziranye. Hari n'igihe umugabo wigeze kunkura Nairobi anjyana Arusha mu mishyikirano mu birazwi. It's unfortunate ko Seta atakiriho. He was a very, very intelligent and forceful character who could not have survived Kagame. That's a fact. Ni characters zitashobora survivingana, and that was the situation. Maze rero byose mu kunaniza Twagiramungu na Sendashonga, ndashaka kugira ngo Twagiramungu ukiriho azamfashe mu gusobanura iki kibazo, ariko reka mumubwire ibyonzi. Mu mwaka w'1995 Twagiramungu yize gutanga ikiganiro kuri televiziyo akomporeninga ngira ngo ku mikorere y'igisirikare icyo gihe. Hanyuma haza ku bibazo, habaye ibibazo ngira ngo barekeraho no kumuvugisha kugeza igihe aho njyewe nagiye kumushaka tugahurira mu ofisi ye tukaganira, akambwira ibibazo ko yabibonaga n'ikibazo cyafite. Ntaguruka jyewe nkajya kumubwira nti ubu ngubu rero ngiye kugenda, ikibazo cyawe kigeze hariya kugira ngo barebe ko cyakemuka. Naragikemuye. Ikibazo gisa nkaho kigiye ku ruhande. Twagiramungu aho yaziye no mu Rwanda, abantu bose bamuhaye akato ngo ntagire umuvugisha. Njye nagiye kumusanga aho twari muri ambasade y'Abafaransa, ndagenda njya kumusuhuza, n'abari banze kumusuhuza baraza baramusanga. Ibyo n'uzamubaze arangwa mu Bubiligi, n'ibyo ngiye no kubihimba ibyo byashoboka. Ariko rero icyo gihe nari muri gendarmerie, Sendashonga ari muri icyo gihe nari komanda wa gendarmerie, Sendashonga icyo gihe yari minister wa interieur. Hariho rero icyo gihe bafataga abantu benshi bagafunga mu bihe by'intuza, mu bihe bya genocide. Hakaba rero n'inzandiko zimwe bazaga batwandikira bavuga bati kana karafunze mugende muzige mubarekure. Ibyo bigatinda, namwe murabizi ibintu by'iperereza bigatinda. Koko rimwe Sendashonga akanyandikira ati watinze, akaza no mu ofisi yari muri Sosfuru tukavugana, ariko yigeze hari n'umunsi n'umwe atinya kuza kumvugisha no gutanga complaints ze kuri jewe. Ibyo byarabaye, ibyo bibaho muri department. Ariko njyewe ntabwo nizingira personal crush na Sendashonga. Hari akazi nahuriragamo nawe kari gashinzwe ka internal security, nawe murumva ko polisi ikorana na internal affairs. Ibyo byarabaga. Yewe na Twagiramungu hari ubwo ajyaga ampamagara kenshi muri ofisi ze, nkagiyeyo tukavugana, igihe nkurikirana ibingibi nkagenda nkabireba, yenda ibintu bigatinda. So ikibazo gishobora kuba cyarabaye hagati yanjye na Sendashonga ni amadosiye amwe yajyaga atinda. Ibyo byarabaga. Cya mbere gendarmerie yari ikiri ntoya cyane, ndibwira ko dutangira nari mfite abasirikare batagera b'abajandarume batarenga 2,000 bagomba kujya mu gihugu cyose. Abantu bafatwaga bagafatwa nyine n'inzego z'ubutabera n'iki, babaga bari muri brigade, babaga ari benshi cyane, kugira ngo tuziga amadosiye yose tuyarangize. Rimwe na rimwe bigafata igihe kirekire cyane. Ariko noneho nta munsi n'umwe Sendashonga yabarandeze ngo nishe umuntu, nta munsi n'umwe. Icyo yambazaga nuko amadosiye yatinze, kandi koko byarabaga. Ibyo ni ibintu bishoboka. Ni umuntu wakoraga vuba cyane, yaravuye gukora ngira ngo mu kazi ka UN agashaka ifishi tutari dufite. Icyo bintu byarabaga koko rimwe agakomporeninga.
ariko ntabwo ashobora kuba yarandeze ngo yenda hari umuntu waba warapfuye, ariko yandegaga ko yajyaga yenda si no kundega akaza kamamagara buri gihe nkajya muri ofisi ze ati ibintu byatinze, nkamubwira ko mfite abantu bakeya, ibyo koko byarabaye. Siriya rero ubwo igisobanuro ni icyo uko byabaye. Seti urabizi i Nairobi twajyaga duhura, twajyaga dusangira, twahuriye mu kazi, infrastructure yari ihari, ntabwo yanshobokera gukora efficiently like you would have wanted, ariko I participated at least mu kugerageza kunormalizing situation y'izo crashes zabaga ziri muri state, kandi ko njye nashobora no kuvugisha n'abandi bantu n'abo ngabo kandi abandi batashobora kubavugisha. Nicyo navuga. Murakoze. urakoze cyane General Kayumba, mfite ubutumwa bwinshi bugushimira kandi buvuga ngo ujye uza kuri radiyo itahuka. Banyarwandakazi murabyumva, ntabwo biba byoroshye, abenshi muti mwashimye uko ikiganiro cyagenze. Reka mpe mugenzi wanjye w'umunyamakuru Didas Gasana wankurikiye, sinzi niba ikibazo uri bubaze, ndizera yuko twatangiranye muri iki kiganiro. Niba ufite ikibazo Jonathan, ntitugiye muri ibyo bibazo bya ba Didas Gasana, nyine abo bose bari abahuruye kuza kuvuga ubwiza bw'umukuru wa DMI washinze amahano yose akicira abahutu kubamara mu by'ukuri, ari nacyo yari yatoranyijwe kandi akagikora neza, ariwe Kayumba Nyamwasa. Aho kubera ko twari twavuze iby'ubwo bwicanyi bwe, nyine Nyabukondogoro Serge Sendashonga nako Serge yari yaje kumubaza ati bavuga ko uri umwicanyi we na Rutayomba, ni naho yanavuze ko igiti nyine ngo yayoboye batewe 21 abeshya ko atishe ko kubera ko ngo Sebushumba atamwishe ngo bisobanuye ko atishe abahutu bose. Ni muri icyo kiganiro yaraje mu by'ukuri gusubiza ibyo twari tumaze iminsi tuvuga by'ubwicanyi bwa FPRDMI. Aho rero nawe yasubije kuri Sendashonga. Jonathan yasubije kuri Sendashonga avuga ibidatandukanye cyane n'ibyashebuja bashwanye muri kino gihe ariwe Paul Kagame. Nawe araze aho wumvise agira Sendashonga ntabwo yigeze n'umunsi n'umwe atinya kuza kumvugisha. Aho bwabyo birivugira kuki minisitiri ukomeye nka Sendashonga, umu intellectuel ukomeye, umuntu ukomeye cyane, yagomba gutinya kuza kuvugisha umukuru wa gendarmerie, nako yari n'umukuru wungirije, uretse ko tuzi neza ko ari wayitegekaga kuko uriya wundi w'umuhutu wari witwa ko amuyobora bitari nabyo. Urumva ko leta namuvuga uriya Ndibwami ni ubundi wategeka gendarmerie, ariko aravuga ati ntiyigeze atinya kuza kundeba. Se kuki atagomba kujya kureba Ndibwami? Kuki Sendashonga yajya kureba nimero ya 2 ntajye kureba Ndibwami? Jonathan, ku bibazo biri naho ngaho, Ndibwami yari umuhutu, bisobanura ko ari mu mwanya byitirirwa ko ari uyobora, ari ubutegeka ko yumva, ariko atari umutegeka. Ikindi cyo gendarmerie nk'uko twabibonye, nk'uko wabisobanuye, nk'uko twifashije n'izindi nyandiko nk'iza Ruzibiza, gendarmerie Kayumba Nyamwasa yigiyemo agiye gukora DMI noneho ku buryo buri finance, ku buryo nyine buhabwa inkunga y'amafaranga n'amahanga. Noneho ubwicanyi bukaba organize bugakorwa n'abasirikare benshi cyane bari na organize. Kayumba Nyamwasa yagiye muri gendarmerie agiye kuyigira DMI. N'ubu ngubu yaretse kuba gendarmerie yitwa police, ariko abayitegekora bazi ni umuhungu we Dani Munyuza. Imbere yayo hategekwaga n'undi muhungu we uriya Gasana Rurayi. Abantu yatoje akabatoza nyine ubwicanyi, kuba bakanywa musaya ngabo beza cyane, abo ni abakayumba Nyamwasa nyine. Ibyo byose warabigiye bisobanura Jonathan, rwose tujye tunagushimira kuko wigishe neza imikorere ya DMI. Imikorere ya DMI ikomeje kugaragara mu Rwanda, ariko no muri opposition ikaba mu by'ukuri inagaragara. Ibyo rero ati Seti Sendashonga uwo ni Kayumba Nyamwasa kuri iriya tariki 24 z'ukwa 7 nako muri 2016 ati Seti Sendashonga ntiyigeze n'umunsi n'umwe atinya kuza kumvugisha. Kuki yagomba gutinya? Ikindi cyo kuki atajya kuvugisha Colonel Ndibwami wari umuyobozi we, aho umuntu wese arumva ibyo aribyo ndabaza nka mwarimu. Akongera ati nta munsi n'umwe Seti Sendashonga yandeze ngo nishe umuntu.
yabivuze kabiri Jonathan. Navuze bisobanuye ko atigeze yica kubera ko Seti Sendashonga atigeze amurega. Ese ikigaragaza ko Seti Sendashonga atigeze abirega Kayumba ni igiki ko tutari muri za nzandiko nyinshi yanditse ndetse n'umubanga agomba kuba wenda ahishe yanditse. Jonathan, ijambo ni ryawe. Ibisubizo bya Kayumba bisa n'ibyashebuja nubwo hashize imyaka hafi 3 abikoze, ariko urumva ko bisa. Ubanza wagiye Jonathan, uri uranyumva? Reka ndebe ko nakongera kukubona cyangwa bitugore nk'ubushize. Reka ngerageza kugushaka Jonathan. Jonathan, ubanza noneho nkubonye bitabaye nk'ubushize. Uranyumva? ndakumva neza, n'ubundi nakumvaga, ahubwo we ntabwo wanyumvaga. Ariko ndabibonye ko nakubuze nose ko noneho nkubonye. Ugize neza kugarura cyane iby'iki kiganiro cya Kayumba ku bibazo bya Seti Sendashonga, kuko bifitanye isano cyane n'ariya magambo ya Kagame yavuze nyine yigamba uko bishe Seti Sendashonga. Iki nababaza yewe iyo numvise amagambo nk'aya, wumva umuntu nka Kayumba, binyibutsa ukuntu dushinga RNC yari yemeye ko ibi bintu byose by'ubu bwicanyi byagiye bikorwa na DMI uko azagira uruhare rukomeye mu kubisobanura nk'umuntu wari ubishinzwe, ahubwo kubisobanura agahitamo gushaka inzira icyatuma ducikamo ibice kugira ngo abone uburyo agumiza kuyoborera mu badashobora kugira ibyo bamubaza. Ari naho wumvise ukuntu arimanganya nyina ry'iminwa ku rupfu rwa Sendashonga, kuko araruzi cyane, araruzi neza, azi na deployment zoherejwe kumwica. Ibi agize neza ubundi yazanasobanurira ari umuryango wa Seti Sendashonga, Madamu Siri Sendashonga, ari abana be cyangwa se abavandimwe be cyangwa inshuti ze cyangwa se n'abanyarwanda, urupfu rwa nyakwigendera Seti Sendashonga. Ahantu hangaje naho wumva ukuntu arimo atanga abagabo nk'umuntu bashyize mu rubanza, bamubajije ikibazo ariko atangira gutanga abagabo anasaba ngo uwari premier ministre muri kiriya gihe Twagiramungu Faustin ngo azamufashe ngo abisobanure, ngo akanatangira kuvuga ngo Faustin ngo bari bamuhaye akato ngo baza guhura muri ambasade ngo y'Abafaransa, ngo noneho abantu babasha kumwegera. Umva nawe wumve iyo mivugire, ese bamuhaga akato kiki ko yagize ati ngo ariko ntabwo yatinye kumwegera. Kubera iki? Kubera ko azi neza ibyakorwaga uko byabaga biteye n'uburyo byabaga byateguwe. Ikindi akagaruka akavuga ngo Seti Sendashonga ntiyatinyaga kumureba cyangwa ngo kumubaza. None se ari wari na Sendashonga wari mukuru ninde? Yari minisitiri wa interieur. None se wari uwungirije gendarmerie, kuki Sendashonga mbega agombaga kugira ubwoba bwo kumubaza ngo kumwegera? Nuko yari azi neza ibyo amubaza. Ikindi wanashubije ni kuki bagombaga mbega kujya kureba Kayumba wari visi wa gendarmerie batarebye umuyobozi mukuru wa gendarmerie. Yarangiza akanigamba ngo Sendashonga yari umuntu wabacumbikiye we n'umuryango we, arabagaburira, abatwara muri iyo mishyikirano hirya no hino, bose niho bacumbikaga, barangiza bakamugororera kumwica.
ibi ni ibintu by'agahomamunwa. Umuntu akaba yicaye aho ari mu buhunzi, nawe yabonye uko bigenda, DMI yaramukurikiye nk'uko yagiye ayikurikiza abandi, akaba uyu munsi wa none adashobora no gutinyuka kubwira umuryango we mu by'ukuri, n'ubwo umuryango we ubizi neza, uzi n'abamwishe, ariko izi deployment Kayumba arazizi, azi neza urupfu rwa Sendashonga, ariko ntashobora gutinyuka kuza imbere ngo abivuge, nk'uko mu by'ukuri wari ugaruye iki kiganiro cyaho iyo tuvuga DMI nawe azi amabi yayo arayitinya, atinya no kuvuga ko yayiyoboye, ahubwo agahitamo kwiyitirira amabatayo nka batayo 21 ko yayiyoboye kandi atarigeze ayiyobora, kugira ngo abashe kubeshya ubwicanyi yakoze Igiti na Rutare n'ahandi muri utwo turere, aho yasobanije cyane na escort we Major Rutayomba wari Liyetoni icyo gihe. Urumva ko igisubizo yahaye Madamu Siri Sendashonga ku kibazo yaramubajije ntabwo yanagishubije, yaracurikiranije mu by'ukuri kuri iki kibazo, kubera ko azi neza icyo kibazo uko kiri, azi neza uko batekerezaga kuri abo bahutu b'abanyabwenge, azi uko babavugaga, azi n'uko bateganyaga kubica umwe ku wundi. Ati Sendashonga ati yari too intelligent to survive, mu yandi magambo ntiyari umuteruzi w'ibindi cyane. Cyane niyo mpamvu na Batwagiramungu ba Ndahayo ba Sixbert Musanga, abo bose banze kuba abateruzi b'ibindi, bahitamo guhunga. Mu yandi magambo gusa rero tumaze iminsi tunerekana yuko no gusurvivinga kugira ngo ubashe kubaho nyine ugomba kuba umuteruzi w'ibindi muri RNC, ugomba gucinya inkoro. Niko byakomeje. Ati yari too intelligent. N'ubu niko erega Joseph DMI nibyo nabanje no gusobanura cyangwa maze igihe nsobanura. Imikorere yayo niyo ngiyo kuva 90 kugeza uyu munsi wa none, ari nayo mikorere DMI bashatse kubaka muri mu mashyaka ya opposition, imikorere ya DMI ubu nabyo bikaba Kayumba byaramunaniye, amaherezo nawe bizamugaruka nk'uko byagiye bigaruka aho yagiye akoresha, yibwira ngo nubwo Kigali bakoresha ngo nawe azabakoresha, ngo bimwe na bimwe akavuga ngo nabashaka kwirira Kigali amafaranga, ariko ndibayikorera ngo baramukorera, barangira batashye. Usigaye n'imicombero nawe ntabwo tuzi igihe azatahira, wenda kuguma kuvuga ibyo bizamuforusa ko abantu bazafungura amaso bakamenya iyo mikorere, ejo nawe ukazumva yagiye. Jonathan, amasaha aragiye, mu yandi magambo twerekanye kuri iriya tariki ya 9 za kuno kwezi kwa gatatu biriya bintu yazanye kuri haba kuri René Rutagungira twatinzeho ubushize, haba kuri Sendashonga tugerageje kuvuga bihagije uno munsi, ibintu byo kuyobya uburari mu mvugo byabakanywa musayi, ibintu bita mu gifaransa no mu cyongereza bijya kumera uko kuko bikomoka kenshi mu kilatini, ibintu bita diversion, digression, kuvuga amagambo mu by'ukuri atandukira, ayobya, ntusubize ikibazo nyamukuru wabajijwe. Ibyo wabivuze Jonathan, wabivuze, kandi rero kuvuga ngo nyine ni nk'aho byakorwaga muri kiriya gihe cyose cya Sendashonga amererwa nabi anicwa, ko Kayumba we yari umuntu w'indeberezi. Murabona nyine kubeshya rwose, barerewe hamwe bonse rimwe na shebuja Kagame, batapfuye gukorera neza u Rwanda, batapfuye indangagaciro za demokarasi, bapfuye mu by'ukuri ibintu byabo bwite nk'uko tutahwemye kubisobanura. Jonathan, rero tugana ku musozo w'ikiganiro ngo ararekwa ntabwo ashira, wenda ibyo tutatinzeho bihagije tuzabigarukaho ubutaha, tunibutsa yuko ibaruwa Museveni yanditse ku itariki ya 10 ikaba yagiye ahagaragara biturutse mu kinyamakuru The New Vision
ku itariki ya 19 nako za kuno kwezi hashize iminsi 9 iyo baruwa yanditse ku iyo baruwa tuzayigarukaho ejo bundi ku wa gatandatu Dr Theogene Rudasingwa akayivugaho dore ko iyo baruwa ivuga byinshi ku byagiye bivugwa ivuga byinshi ku byo natwe twagiye dusesengura iyo baruwa rero ndarikire abakunzi baradishakwe kuri uno wa gatandatu mu masaha 11 za hano mu Burayi saa 12 zo mu Rwanda nk'uko bisanzwe bigenda ku kiganiro na Dr Theogene Rudasingwa ariko hagati aho ngaho Jonathan haba mu kiganiro cya mbere tutabashe kurangiza ndetse no muri kino cya kabiri tugiye gusoza nagira ngo ube wagira icyo uvuga kuri East African Community nyine itegetswe kuko kiri kuva ejo bundi hashize nk'ukwezi cyangwa abiri nta birarashira nako ubu ngubu itegetswe n'umusazi w'umwicanyi Kagame Kanywa Musaya East African Community rero yitegetse yanganye n'igihugu cyamushyizeho n'igihugu cyatumye anayigeramo aricyo cya Uganda kigitegetswe n'uwatumye agera ku butegetsi mu Rwanda n'uwatumye agera aba n'umunyamuryango wa East African Community kandi yarayoboye igihugu kivuga igifaransa ahariwe Museveni twatangiye tuvuga yuko bihumiye kumera ari kuko n'ubwongereza bwajyaga bubatabara nyine bariho barwana nk'uko byagenze muri za Kisangani hariya ubwo bwongereza nabwo buri mu muhengeri ko ibintu bitoroshye ariko abantu benshi barabona ko muri East African Community hacumbiye ku mwotsi inyandiko nyinshi zagiye zisohoka cyane cyane izituruka muri Uganda ziragenda zivuga ko Kagame ndetse no mu magambo ya Museveni yagiye abikomozaho ko Kagame ameze nka Idi Amin Dada wagize uruhare runini cyane kugira ngo umuryango wa East African Community usenyuke muri za 77 niba nibuka neza bakongera kandi bati Kagame rwose ashenya umuryango nyine kimwe na Idi Amin Dada rwose bakagenda babivuga uko ariko bakanavuga ko ari umusazi bakanavuga ko ari no wa mwana nyine ugira gutya agakora amahano yarangiza akarira bamwise cry boy umurizi nyine wa mwana umurizi nyine utarindwa urutozi nagira ngo rero dukurikije iyo mvugo yabo ngabo bose mu by'ukuri dusangiye twemera ko ariyo kuko u Rwanda ruri mu kaga ariko n'akarere nuko nagira ngo ube wasoza uvuga uti East African Community niki kizayitabara ijambo ryawe Jonathan. urakoze muvandimwe Yozefu Eastern Community nta kintu kizayitabara kigaragara kubera ko ubu bayishinze umusazi wananiwe no kuyobora igihugu cye none se wowe urumva uwananiwe kuyobora igihugu cye akiyoboje umuhoro akiyoboje akandoyi akiyoboje agafuni n'amasasu niko yifuza ko ibyo bihugu bigize uwo muryango agomba kubiyobora ari naho tutibagiwe hari igihe abantu bibagirwa uko yabwiye Kikwete ko igihe kiri hafi azamwica Kikwete yari perezida wa Tanzania mwibuke uko yashatse gukora kudeta i Burundi murebe ibyakurikiyeho no gutoza abana b'abarundi bahungiye mu Rwanda gutera u Burundi murebe umwuka uri hagati y'u Rwanda n'u Burundi murebe noneho umwuka uri hagati y'u Rwanda na Uganda noneho Kagame ahitamo gufunga imipaka ubu Burundi urafunze uwa Uganda urafunze ni ukwibaza ngo ese koko niba koko Kagame atari umusazi ni iki umuntu ufungirana ahantu haturukaga amafunguro atunga abantu be akahafunga none se aragira ngo bigende bite ikindi ibyo bihugu ashotora uribaza Yozefu ko
ibyo bihugu byombi ari byo bigize uwo muryango wa Afurika y'Iburasirazuba, urashaka kumbwira ko bizagenda bite? Urashaka kuvuga ko uwo muryango uzabaho te, kereka niwishyira hamwe ugakuraho Kagame ukamushyira ku ruhande, wibagiwe ukamushyira ku ruhande. Burundi nabo mu by'ukuri intambara ishobora kuba igihe icyo ari cyo cyose n'Uburundi babwibagiwe gatoya. Nibyo Uburundi ntabwo nabwibagiwe, nabuvuze kuko umwuka bafitanye urakomeye mu buryo bugaragara ko mu by'ukuri yaba ari u Rwanda rufitanye ibibazo na Congo, rufitanye ibibazo na Uganda, rufitanye ibibazo n'Uburundi, rufitanye ibibazo na Tanzania. Ibyo bihugu nibyo bigize uwo muryango wa Afurika y'Iburasirazuba. None se Joseph, wowe urashaka kugira ngo mbwire ngo bazabigenza bate se nyine? Uretse niba kunda bakishyira hamwe bakamukuraho, cyangwa se izo ntambara zateza zikazamwica, kuko ntabwo bizabura muri izo nzira zombi. Aha rero abanyarwanda bakwiye kumva ko bakwiye guhaguruka. Hari abakunze kuvuga ngo abantu bakwiye gushyira hamwe, ariko ukajya wibaza utese uko gushyira hamwe kuzaba gushingiye kuki? Abantu bahunga ukuri, kuko ukuri ntabwo kuzigera gutsindwa, nta nubwo kuzigera guhishwa, kuko FPR-DMI Kagame na FPR-DMI Kayumba ikorera muri opozisiyo ni agahomamunwa. Izi zombi ziteje ibibazo muri East African. Ibi bibazo mubona, ibi byombi, izi operations za DMI yaba ari iya Kagame n'iya Kayumba zifite uruhare cyane muri ibi bibazo. Ari naho twahereye ku iyicwa rya Sendashonga, ariho twahereye twerekana uburyo Kagame na Kayumba aribo bari abakuru ba DMI. Ikibazo ni uko uyu munsi wa none Kayumba avuga ngo ntibibazwe Kagame na Banziza na Badani, kandi abo Banziza na Badani bari abakozi be akiri umukuru wa DMI. Abo bose niwe wakoreshaga muri ubu bwicanyi bwagiye bukorwa nk'uko twagiye tubuvuga. Uyu munsi wa none abari mu buhunzi bakabona Kayumba nk'umuntu ufite ngo icyo yamarira abantu b'impunzi. Ubu ni ukuvuga ngo n'ejo na Kabarebe na Nziza nibahunga tuzabashyira aho ngaho, mbega duhore ducumbikiye DMI muri opozisiyo, ihore ishwanyaguza ibikorwa byose by'abantu mu by'ukuri bari genuine mu rugamba rwo kurwanya FPR-DMI Kagame. Ukuri rero kuzaguma habona, yego, ntabwo kuzigera gutsindwa, kandi tuzaguharanira kugeza igihe umwuka uzadushiramo. Urakoze cyane Jonathan rwose kuri kino kiganiro. Ni ibibazo birakomeye cyane, icyatuma uriya muryango udasenyuka kuko kigoye ibona, ariko rero ba Idi Amin n'abandi barawusenye, urongera urazuka. Nitumara gukura iyo ngoma ya Kanywa Musaye Kagame, uwo muryango uzazuka, ndetse unazuka n'undi muryango muri kino gihe ubaho gusa ku izina, ariwo CPG, kuko iyo miryango yombi ni imiryango ikomeye cyane, ikomeye ku iterambere ry'u Rwanda n'ibihugu bituranye n'u Rwanda, ndetse bikaba byanarenga aho ngaho, kuko iyo akarere kagize iterambere gatuma n'utundi turere two muri Afurika twarigira. Jonathan rero ndagushimiye cyane rwose kusesengura bikomeye iyo DMI, haba iyo muri kwa Kagame iyogoje igihugu n'akarere, haba DMI nayo yitegura ngo kuba yasimbura iyo ngiyo, bityo u Rwanda rugakomeza gucura imiborogo. Ibyo byose rero biragatsindwa, bigomba kuvaho bikagenda uruhenu.
muri kino kiganiro igice cya kabiri ibisazi by'umwicanyi Kagame bigeze ku buce u Rwanda n'akarere ka East African Community. Muri kino kiganiro icyo gice cya kabiri mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Jonathan Musonera. Nshuti mwari murimo duteze amatwi, turabashimiye. Mbararikire kuwa gatandatu mu masaa 11 za hano mu Burayi na saa 12 zo mu Rwanda, aho nzagirana ikiganiro na Dr Theogene Rudasingwa kuri Abaruwa Museveni, ifitanye isano cyane n'ibyo tumaze iminsi tuvuga, ifitanye isano cyane n'ingorane hagati y'u Rwanda na Uganda, ifitanye isano cyane n'ibibazo bya East African Community, umuryango uhuje ibihugu byo muri Afurika y'Iburasirazuba, umuryango uri mu marembera bitewe n'umwicanyi kabuhariwe Kagame. Ariko rero natwe muri opposition nk'uko dusanzwe tubivuga, tukaba tugomba kureba inenge zacu, tutibabarira kugira ngo tuzabashe kugorora, tuzabashe kubogora u Rwanda. Ijoro ryiza rero aho bwije, ndetse n'umunsi mwiza aho bukeye ku inosi ya Rurema. Rwanda nongere mbivuge ngenda yizeye aya mateka y'Abanyarwanda n'ikoranabuhanga dufite, nta muntu n'umwe uzabasha kutubeshya wagiye kuri microphone, wagiye kuri national television, wagiye mu kinyamakuru runaka ngo ejo azatubwira ati uriya mwabonaga ntabwo yari njyewe, biriya navugaga ntabwo ari character yanjye, ntabwo ari personality yanjye. Ikoranabuhanga rero aho ndi buze kurishima mu kanya ni uko rizadufasha kugira ngo tube dufite data no mu myaka 100 iri imbere. Cya gika cy'imbwa mujya muvuga ngo muzashyiraho ngo buke y'imbwa, njya numva we na mugenzi wawe Epimati muvuga ngo twaragitangiye Serge, urakoze cyane. Oya ntabwo ari byo guseka, this is serious stuff. No, serious. Ngewe umuco wo kudahana, umuco wo naming na shaming, umuco wo kuterekana abagambaniye u Rwanda, aboreka u Rwanda, uwo muco yiba dushaka guhagarika agatebe gato, tugomba kuwuhagarika tugatangira kubagaragaza. Umugabo akaba umugabo, imbwa ikabibwa kabibwari. Ibyo bintu kabisa nye Serge mbihagazeho, ariko se na Aturingangiye agiterekana n'ubukombe imbaraga tubungiye gufatanira urwamba rimaho urugamba rukomerera rubanda n'ituzare. Ndi kumwe n'imparirwa amahinya rutikinywa rwo mu ngabo z'imbere, umuhungu bataba ari kwima yica bitwara. Muri mashiga ndavuga ubukombe bw'inhiniza ruti, ndabubwira rusomo, ndavuga rushanga rw'amaboko urwanda tuwanye n'izahanishwa mwana. Rwayumba ndavuga imanzi y'amazima rubaririza, ndavuga rugira intambara ku mubiri, n'indi nkuru y'abahise nkayitera ndigenga, indi ntore zerekana igihumbi. Dore cumu rugenzi umunega, dore mugenzi wa binego, dore urwego rw'umwungera mutabaye nyamutako n'urwa muri kimanzi itabara rubona. Dore rubaririza n'indi, dore rugira intambara ku mubiri. Kira uringange iya guterekana n'ubukungu, imbaraga tubugiye gufatanya. Amazima ndiri barizwa ndurugirigura intambara ku mubiri, n'indi nkuru y'abahise nkayitera ndikenga, indi ntore rutiyekana igihumbi.
ndavuga ubukombe nyamunini wa rusezera-mpunzi wasingiza wa rusimbi, ndavuga umugabo rusenzi w'imbaboro, ndavuga uwa rugina inkataza kurekera niyo yaragomba gugusinga niba ashaka kurwana ageze mu nkomane za nyakarenga uze kuvuga imyaka ishema ryica ringanye n'ubukombe ry'amajuru naho mushobora ukazambara ibihingwe nahagize amashuri y'ubutaka ihindi ibere uyinganye uringaje rwayumba uyinganje nyamunini uwa rusezera-mpunzi wasingiza wa rusimbura umugabo rusenzi